naha nga Paul yavuze ko hari abahabwa indimi abandi bakazisobanura abandi bakazisobanura nagira ngo nawe hanyure ugaruka iwacu komeza kona heta nje sinkore ibintu nibyo tubihagarike oya haje komeza nta kibazo berege ari kuvuga nje nako ndi kuvuga oya komeza ntaje nanone kandi ibyo mfite ubumenyi bw'ibyo nibonera n'amaso yanjye ibyo binyemeza kuvuga ko abantu bavugana n'Imana ntabwo duhaye igihamya niyo nategereje igihamya uri gushaka igihamya cyo vuga ngo dusome muri uyu murongo ibyo bihamya nabona nka 700 zana kimwe turebe sasa kwa Yesu Yohana 5:36 na karindwi umva ubwo Yesu yiwe yaje kwikompleta Yohana 5:37 kandi data wantumye yego nawe yahamije ibyanjye ubwe n'Imana yahamije bya Yesu nje nasabye umurongo muri Bibiliya ese nje ndashaka kumenya umwuka wera niyo iyobora ubukristo cyangwa ubukristo iyoborwa na Bibiliya ariko niba umwuka wera niyo iyobora ubukristo bajugunye Bibiliya bayishire ku ruhande aho Yesu yavuze muri Yohana ibice 16 aravuga ngo nzaboherereza umufasha uwo mwuka wo kuri naza azababwira nibyo ntigeze mbabwira ibintu bya Paulo 100% ari ahantu tusanga bigongana na bya Yesu icyo gihe twebwe tukurikira bya Yesu niwe nzira y'ukuri n'ubugingo uherereye mu mahanga cyangwa inaha mu Rwanda amahoro y'Imana n'impuhwe zayo n'imigisha yayo bane nawe turongera kukwibutsa gukora subscribe, share and comment kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho tukimara kubitereka kuri channel. Uyu munsi rero twicaranye n'abantu bakomeye twicaranye na Apostle Mutabazi muraza kumubona mu kanya twicaranye na Alhaji Sege mu kiganiro mpaka kijyanye n'amadini. Hari byinshi abantu bibaza ku bijyanye n'ubuhanuzi bw'intumwa Muhammad Imana imuhamoro n'imigisha bavuga bati ubundi iyo ntumwa mu bitabo by'abakristo byo hambere yaba yarahanuwemo koko. Alhaji Sege aravuga ati nibyo yarahanuwe. Apostle Mutabazi position ye nawe turaza kuyumva ariko mbere yuko twinjira mu kiganiro direct ubwo nagira ngo bikaze abashyitsi bacu babwira ngo barisanga bwana Apostle Mutabazi tuguhaye ikaze. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nzibike ya muraza ko byihangana nta kibazo rwose nawe Alhaji Sege tuguhaye ikaze. Urakoze cyane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndetse dufite nuza gufasha bombi gusoma imirongo baza gutanga ya Bibiliya yaba muri Bibiliya cyangwa muri Qur'ani aranawe tumuhaye ikaze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ubu rero tugiye gutangira mutwibwira ku buryo burambuye turabahaye iminota 5 buri muntu akora icyo nakwita presentation personnelle yibwiye abadukurikiye twinjire no mu kiganiro tuziranye. Turahera kuri Apostle Mutabazi uburyo bwanjye. Abantu banzi ku izina rya Apotre Mutabazi kandi uko nako biri nitwa Mutabazi Kabarira nkabandi Apotre. Iyo umuntu avuze ko ari Apotre bivuze yuko abarizwa mu myizerere ijyana na niyo nyito nkaba nyoboye itorero rya Gikristo ryitwa Église diplomatique de la 4e dimension. Ubwo rero kwivuga nkanjye ndi umupapa w'abana 4 n'umudamu umwe nkaba ari imyemerere yanjye ari nibyo nemera ko byambayeho harabayeho guhamagarwa n'Imana ariko mpamagarwa ndi umuntu udapfa kwemera ibintu byose umuntu ambwiye. Ubwo ndi kwivuga reka mpere igihe kimwe twari turi mu buhungiro nari mfite imyaka 8 ubu mfite imyaka 34 n'ishyira 35 icyo gihe turi mu buhungiro
bari barambatije ku gahanga ndi umwana. Mva mu misa ku myaka yanjye 8 ndavuga ngo biriya bintu wa mugabo w'ikanzu y'umweru yambwiye ndumva atari byo. Ku myaka yanjye 8 ndavuga ni ndumva atari byo. Uravuga padiri? Ndavuga ni hari ibintu numvisha agenda avugamo by'ukuntu hari purgatori, hari ibintu bimwe na bimwe ubwenge bwanjye bw'imyaka 8 butigeze bwumva ko ari byo. Ubwo n'Imana yampamagaraga, iyo turi kuvuga gutya rwose, hari umusiramu uri kutwumva, uretse n'umusiramu n'abakristo buriya ntibemera ibintu bimwe. Hari igihe uvuga ibintu ndi mukristo atereka reka ngende umudive ibyo bintu wabinzanaho. Ibyo rero ntabwo bigomba kuba ikibazo. Hari igihe umuntu avuga ibyo we yizera, ntabwo aba gutegetse kubyemera, ariko we hari ukuntu ababyizera gutyo. Hari abantu bajya ahita afungura intambara, umuntu yavuga ati Muhammad Imani mu amahoro n'imigisha, iyo kumva ashaka guhita azamura intambara kuri icyo cyonyine, ukabona rero ntabwo icyo gihe ntabwo bipfa koroheye umuntu ari ukateye. Imana rero impamagara, njye nemera ko Imana ivuga, kuko iyaba Imana itavuga nakabaye ndi construction engineer, ko nibyo nize, ni nabyo nakaye ndi gukora, nakabaye ndi entrepreneur, ntabwo nakabaye nigisha iby'iyobokamana. Nyuma yaho rero nagiye kwiga licence ya theologia, ndangije njya no gukora maîtrise ya theologie yo bita Masters of Divinity. Ariko ngiye ko nemera ko Imana ivuga, ku itariki 18 z'ukwa 25 z'ukwa 11 2018, mbasha kumva ijwi rimbwira ko mfite professora. Ibyo ni ibintu utabwira n'ubusanzwe n'umunyedini w'umukristo, ngo waryamye ngo urarota ngo ubona inzozi ngo Imana kuba ufite professora. Ariko ubwo nashaka kwereka abantu imyizerere mfite, ni imyizerere yemera ko Imana ikivugana n'uyu munsi. Noneho n'ibindi twareba muri Bibiliya, ariko n'ubundi Bibiliya ni inyuguti zanditse kandi zishobora kugira abantu 50 batabyemera kimwe. Wenda abasilamu niyo mwe mwagira abatabivugaho rumwe, ntekeza ko bataba barimo ibice byinshi cyangwa se imvugo nyinshi zishobora kudahuriza hamwe. Ku bakristo rero ni umugisha bagize, nimba atari ikibazo cyuko ushobora gusanga abantu babibona mu buryo 50 butandukanye kandi bose bakoresheje birimwe. Ibyo rero njya gukizwa, Imana impamagara nayibwiye nti njye mfunze umutwe, kandi ntago yigeze insaba kubanza kuwufungura kugira ngo nkizwe. Ikintu iyo kitumvikana cyangwa se ubwenge bwanjye butacyumva sinkemera, biba bisaba ko mbanza nkacyumva nkumva nuko kuri kwacyo. Rero ntago ndi burenga aha ngaha kubera ko ya minota 5 yacu ndi kwireba nkabona yuko yegereje. Nuko kuntu naje kujya mu gukurikira imyizerere nizera, ndetse abantu benshi banzi ikintu cyo kwigisha bakavuga ko ndi umuhanga, ariko ibyo simbitindaho, nibo babimenya. Nasoza nkababwira ngo ibyo mwumva ari ukuri mu bifate nk'ukuri, ibyo mwumva atari ukuri mu bisigane mu itahire. Donc sinkunda gutegeka umuntu kwemera ibyo namubwiye, kuko igihe cyose niyo naba nasomye muri Bibiliya harivuga ngo ngiye kwinterpreta cyangwa gusobanura, hashobora kubaho yuko ubusobanuro nabihaye bushobora kuba ari ukuri wowe udashyikira, cyangwa se bikaba atari n'ukuri, kuko ndi umuntu. Iyo turi gusobanura ibintu by'Imana twe turi abantu. Urugero rumwe, umuntu mwegeze ambwira ati mbona uri umuhanga, gerageza usobanura uburyo Imana yaremye ijuru n'isi yabiremye ihagaze. Ndamubwira nti ntabyo nzi. Ati nabonaga uri umuhanga, ni rero ubuhanga bwanjye bushingiye nuko ntabyo nzi. Ubwo ngubwo uhuye n'Imana mwihuriye, kuko hari igihe bizabaho mu myizerere yacu, ntabwo reka ngo ufashe uzahure nayo. Igihe uzahura nayo ikibazo cya mbere uzayibaze ngo wari uhagaze ujya kurema isi n'ijuru. Rero sindi umuntu wicara ngo nemeze ko nzi ibintu byose by'Imana, ariko nanone ibyo mbasha kumenya cyangwa se ibyo ubusobanuro iyo ubasha guhabwa umujyo wa logique w'ikintu mbasha kumva, ndavuga nicyo kintu uvuga ndumva gifite umujyo unumva. Ndumva nahinira aha ngaha. Ubwo icyo nari ngerageje kugaragaza no kuvuga ngo ndi umukristo wo mu gice cyo bita Pentecotiste cyangwa charismatique. Icyo gihe tuba tuvuze ngo ni umukristo wemera ibitangaza, gukora ku mwuka wera, kuvuga ku Imana muri iki kinyejana cyangwa se muri iyi minsi tugezemo, kugira ngo wenda numvishe ko ndi umukristo. Hari n'abandi bizera ibindi batandukanye bakavuga ati ibiri muri Bibiliya nibyo tureba, ibyo kuvanga Imana yabwiye umuntu uyu munsi muri 2021 byo ntibyashoboka nubwo twabyemera. Ubwo ndumva presentation yanjye nayihinira aho ngaho, nduwo nguwo turaganira, nduwo ukunda gukoresha logique ariko nkanemera ko Imana ivuga. Yes.
wenda turaza kubigarukaho gatoya. Ijambo apotre ni two tundi mbere ko twinjira mu kiganiro direct, ariko reka duhe ijambo Alhaji Sege nawe abibwire muze kuganira muzira. Yego. Okay. Ndabashimira cyane kutuhamagara muri TV yanyu Icyizere. Wera tumaze igihe turi kuganira kuri telefone, ariko uyu munsi umwanya wabonetse. Mu by'ukuri njyewe nitwa Kamana Suleiman, abantu benshi banzi mu izina rya Sega, kubera niyo zina abantu benshi bakoresha. Rero njyewe ndi umugabo, mfite abana 8. Rero ni umuyisilamu, ni umuyobozi w'abavugabutumwa mu Rwanda bakora ibiterane yo kwamagara abantu kuba abayisilamu. Iyo niyo role yanjye muri RMC. Amashuri nize, juste suis licencié en faculté de théologie, niyo nize. Nari pasteur, Imana yaje kumfasha ngaba umusilamu. Akazi ndi kukakora, abantu benshi barabizi, birahari. Nkunda kuganira, sinkunda gukoresha ibitekerezo byanjye cyane, kubera ibitekerezo by'umuntu ni umuntu, ariko nkunda gukurikiza nk'uko amagambo y'Imana avuga. Niyo style yanjye, ariko kugenda mu bitekerezo by'umuntu simbikunda, ariko nabivuga biramureba, kubera kwa kundi uvandimwe yavuze ntabwo ari itegeko kwemeza umuntu abyemera ibyo wavuze cyangwa ibyo washaka n'ibyo koko ni ukuri. Uvandimwe yavugisha ukuri, nanjye nibyo nta magambo menshi ufite, ndakoresha ukuri uko ibitabo by'Imana bivuga. Apotre Mutabazi, ijambo apotre mbere ko twinjira kuri topic bivuga umuhanuzi. Oya. Bivuga iki? Apotre bivuga intumwa. Ubwo iyo dukoresha ijambo apotre tuba twashyize mu zindi ndimi. Bivuga intumwa. Noneho twe iyo tuvuze umuhanuzi tuba tuvuze prophète. Icyo gihe tukasa naho tubisemo wenda abatandukanira abiri. Babitandukanye. Iyo umuntu ari apotre aba ari intumwa, biboneka mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso, ngo hariho abazaba intumwa apotre, bazaba abashumba cyangwa se abapasteur, harimo abazaba bigisha, ari nawo murimo nkora cyane, apostle teacher no ngo ndigisha. Hakabamo n'ababwiriza preach, uwo ngo warabwiriza. Abantu bamwe batabizi ntago amenya gutandukanya umuntu abwiriza niyo yigisha, ariko ngewe ndigisha. Ngo ikintu cyose nakubwira nkanagisobanura. Ubwiriza we hari icyo ashobora kuvuga wakimusobanuza neza ukabona ari indimi, kuko iyo mpana atariye. Ubwo rero hakaboneka n'umuhanuzi, ni abantu 5 cyangwa se ni office 5. Habamo office y'intumwa, hakabamo office y'umuhanuzi, hakabamo office y'umubwiriza butumwa, hakabamo office y'umushumba n'iy'umwigisha. Izo rero 5 nje mfatiye ku myizerere nizereramo, ariko inaboneka muri Bibiliya, idishobora kutabiye abakristo bose, nuko iyo mihamagaro yose umuntu ayihamagarirwa n'Imana. By'umwihariko kuba intumwa, kuko nimba uvuze kuri intumwa y'Imana ntiwatumwa n'Imana mutahuye cyangwa se itigeze ivugana nawe. N'umuhanuzi nkavuga yuko agomba kuba nawe yavuganye n'Imana. Ikindi ku by'umuhanuzi byo biroroshye no kubigenzura. N'umuhanuzi bita Mose nawe yabashije kuvuga ku byo kuba umuhanuzi, aravuga ngo icyo uvuze
ukakivuga mu izina ry'Imana ko yakigutumye cyangwa se yakikubwiye ngo ukibwire abantu, bigomba guhamywa n'uko gisohora. Ibyo ngibyo no mu idini nyobora, iyo umuntu avuze ati iki ngiki Imana irakimbwiye, ndamusaba nkamubwira ngo uvuge ikintu maze kiri measurable, kishobora kubarwa. Ntuvuge ngo ibi birabaye, gerageza kuvuga mu gihe kingana iki, ku buryo dushobora kubikurikirana tukamenya ko bya bintu byarukuri cyangwa wabihimbye. Mvuze ngo iyi telefone mu gihe kitarenze iminota 10 irivana hano ku meza igwe hasi imeneke, biroroshye kugira ngo mumenye ko ndi umuhanuzi. Ni ugutegereza iminota 10 icyuzura muti ya telefone kitigeze igwa, watubeshye wigize umuhanuzi ariko ntiwari we. Mose yabivuzeho kubemera ibitabo 5 bya Mose bya Torah, aravuga ati kuko hari hadutse abantu benshi bavuga ko bari guhanura ariko akavuga ngo ibi bizaba mukabitegereza mukabiheba. Arababwira ati rero nihaduka undi muhanuzi. Ariko nanone nkemera ko mu gihe cya Mose hari abandi bahanuzi, nawe na Mose ari umuhanuzi mukuru. Nemera ko mu bahanuzi habaho umuhanuzi mukuru. Ibyo nabyo hari abatabyemera gutyo, ariko ngiye mbyemera ntyo ko hashobora kubaho umuhanuzi major prophet, umuhanuzi mukuru, hakabamo n'abandi bo hasi bakoresha impano y'ubuhanuzi, ariko bitavuze yuko bashobora gukora umurimo umwe n'uwo muhanuzi mukuru cyangwa se uwo muhanuzi Imana ituma ku bwoko bwayo, kuko iby'Imana ituma ku bantu byo bishobora kuba byinshi. None Apotre Mutabazi, urabize hano turakoresha ibintu bifatika. Hari umurongo muri Bibiliya mwemera uvuga ko ugaragaza ko umuntu usanzwe, yewe cyangwa wowe cyangwa undi, utari intumwa tuzi zatambutse mu bintu bya kera, ko umuntu usanzwe koko ashobora kuvugana n'Imana ikamuha ubutumwa. Ninjya gusubiza icyo kibazo biraza kungoraho gato kuri ubu buryo. Muri theology hari icyo twita apologetics, ni uburyo bwo kuba abantu baganira ku myizerere itandukanye. Bamwe bakanaganira wenda ku by'abakanamana, abateiste, ariko uburyo bwo kuba waganira nabo bukaba ari ubwo buryo. Noneho hakaba icyo twita selective apologetics. Mu bintu bijya bingora kubera ko sindi umuntu wenda ugira ubumenyi bwinshi ku bintu bijyanye n'indi myizerere, ko hari abantu wenda bafitemo kubintyoza muri byo, abamwe bakanabyiga. Nge ryari n'isomo iyo barizanaga mu ishuri ntakundaga gukurikira cyane, kuko wenda numvaga umuhamagaro wanjye uterekera muri icyo gice cyane. Nkarikurikira ariko sinashyiragaho imbaraga nkandi wenda nkaho batwigishije Korowani, isomo rya Korowani riri mu masomo rwose nagizemo n'amanota make, kuko numvaga ni byiza ariko si byiza byanjye. Donc apologetics si ibintu byanjye. Kujya impaka ku myizerere nk'umuntu yifitemo ubumenyi bwimbitse ntago ari ibintu byanjye, kuko imyizerere ni myinshi, nubwo harimo 5 yiba yikubitiro cyangwa se iri major. Hakabamo ubukristo, ubuislam, judaisme, hinduisme na buddhisme. Ni imyizerere 5 iyo turi kwiga theology tubona ko ari minini ugereranyije n'indi. Ku buryo ngiye muri Amerika kuvuga ngo ndi umwadeperi burya uba wakisha, kuko Amerika ntiza deperi. Uravuga ngo ndi umukristo, wenda bakabya bakakubaza umukristo orthodox catholic, kubera ko hagenda habamo nanone ibindi bice. Iyo babwira ngo ni Pentecostal, ubuvuze kuri babandi bemera ibitangaza, kuvuga ko Imana muri iki kinyejana turimo, icyo gihe umuntu amenya uburi butamubwiye uko urusengero rw'iwanyu handitseho. Ariko ntabwo so ahangaha rero ndashaka gusubiza iki mvuga ngo bike yanzi ku Bayisilamu wenda bituma binangora kuganira nabo mu buryo runaka, ariko suko ntaganira nabo ubwo birangora. Hari ibyo bemera byo muri Bibiliya, none ikibazo no kumenya ibyo bemera bitangira bikarangirira he. wowe duhumuro Wenda kugira ngo ninjye kuganira ntaza kwinjira mu byo atemera, mbimubwira cyane kurumva nimba n'umwigisha wa Bibiliya mba nyifite yose, cyangwa se ntago mba nyifite mutwe yose, ariko imirongo myinshi mba nyifite. Ariko nanone wenda umusilamu akambwira ati uyu murongo muri Bibiliya yanyu uravuga gutya, najya kumubwira uwundi wo muri Bibiliya yacu nkumva wo ntago
yemera ko umukoresha cyangwa se ntago yemeranya nawe mu buryo Wowe runaka. irekure So, uko ubwo muraza wenda kwihangana imirongo yose nyikoreshe nkaho nishyiramo ko muyemera. Nta kibazo. Icyo akora nimusanga ari nkoresheje mutemera mumubwire mutari ku ngo ntago tubushyira amakenga, ibyo byose ndabyemera. Niyo mpamvu handitse hari. Sindi bubigira intambara ndende. Ndaza kubishobora njya nshobora kugana n'umuntu tutemeranya kuri byose. Noneho rero Bibiliya yemera yuko Imana cyangwa se igaragaza yuko Imana yavuganye n'umuntu kuva mu ngobyi ya Edeni, vugana na Adamu, amaze gukora icyaha wenda ntiyongera kuvugana nawe nk'uko yavuganaga nawe mbere. Noneho biza kugera ku bahanuzi nka Mose, ivugana nawe. Ndetse ikintu abantu bagomba kumenya kuri Mose nuko mu gutegeka kwa kabiri havuga yuko ari we muntu. Igihe gutegeka kwa kabiri kwandikwaga ibice 24 cyangwa se Mose ubwo yagendaga, baravuze ngo nta wundi muhanuzi umeze nka Mose wigeze aboneka mu Bisirayeli, ngo wabashaka kuvugana n'Imana imbona nkubone cyangwa se nk'uko umuntu avugana n'undi. Aho yazamuka ku musozi wa Sinai akamara iminsi 40 avugana n'Imana. Uwo ni Mose. Ngo abandi bahanuzi byumvikana ko hariho abandi bahanuzi. Ubwo ndi kugerageza gusobanura uburyo nibyo nashaka kugira kandi hatinze. Abandi Bibiliya ikavuga ngo cyase mu gutegeka kwa kabiri akavuga ngo abandi bahanuzi Imana yavuganiraga nabo mu nzozi za nijoro, mu mayerekwa, ariko Mose wikavugana nk'uko umuntu avugana n'undi. Okay, birakomeza tuza kubona ko no mu gihe cya Yesu habagaho kuvugana n'Imana. Kuba umuntu yavuganye n'Imana cyangwa se mu buryo bw'ubuhanuzi, nakomeje kugaragaza yuko Mose yavuze ko byemezwa nuko uwo muntu ibintu yavuze bisohoye. Ibyo byose tubona kuri Yesu, ariko nabo yari yatoranyije nk'intumwa ze baza kugaragara bahanura, kandi ibyo bahanuye bikaba ukuri kw'impamo cyangwa se bikabaho. Uyu munsi rero nabwo ndacyabona abantu bahanura, bampanurira, nubwo bashobora kutaba mu rwego rwa Mose, ariko nabo bakaba barimo bavugana n'Imana. Ikindi navuga ko nge sindi umuhanuzi, ariko sinahagarana ngo nkwemeza yuko Imana itaramvugisha kuri ibyo gihe byansaba kubeshya. Ariko ntago imvugisha nk'umuhanuzi, nkuko ishobora kumvugisha mu nzozi, kandi n'undi wese yagira inzozi. Ndetse Bibiliya igenda igaragaramo abantu bagiye Imana ibasanga ikavugana nabo bitabanje yuko baba abakozi b'Imana, ndetse bamwe batanemera Imana cyangwa se badafite Imana, ariko Imana ikavugana nabo mu buryo bwayo nk'Imana. Ugasanga umuntu yari umwami w'igihugu kitemera Imana, afite ibigirwamana akorera, ariko Imana ikamusanga ikamuvugisha. Ibyo byose rero ntibivuga ko wavugishwe n'Imana wese ahinduka umuhanuzi, ariko nanone ntibivuga ko abahanuzi batabaho. Mu byo mfitiye ubumenyi nsomye muri Bibiliya, nanone kandi ibyo mfitiye ubumenyi bw'ibyo nibonera n'amaso yanjye, ibyo binyemeza kuvuga ko abantu bavugana n'Imana. Ntabwo duhaye igihamya. Niyo nategereje. Igihamya uri gushaka igihamya cyo kuvuga ngo dusome muri uyu murongo. Ibyo bihamya nabona nka 700. Ndaza kuguha inkuru y'uburyo Paulo yari ari mu bwato bamugiye kumucira urubanza. Umuyaga bita urakuro ubaturuka imbere, ngo turi mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Ngo umuyaga ubaturutse imbere ukubita ubwato, babona yuko batari bukire, bafata ibintu byari biri mu bwato babijugunya mu mazi. Bamaze kubijugunya mu mazi, umusirikare wari uyoboye ubwato aravuga ati reka izi mfungwa twari dufite tuzice aho kugira ngo zitutoroke, kuko yari azi kigomba kumubaho imfungwa zimutorotse. Paulo arabegera babwira ati nta muntu uri bugire icyaba, ntimugire n'uwo mugira icyo mutwara, ubu bwato buraza kwangirika. Ariko icyo gihe babwiye ko yavuganye na marayika w'Imana. Ubwo aho ngaho tujazanye muri kindi cya marayika. Arababwira ati nabonye marayika muri iri joro ryakeye avugana nanjye, arambwira ngo ubwato buraza kuba abantu barimo bose baraza kuba bazima, nta n'umwe uri bugire ikibazo, icyakora ubwato buraza kwangirika. Ibyo niko byagenze. Ibyo bibasha kutwereka yuko icyo yavuze yakivuze nk'umuntu wavuganye na marayika w'Imana koko. Ibyo ngibyo ngiyo ngerageza kuvuga iby'Imana, sinigarukiriza gusa ku byanditswe mu mpapuro za Bibiliya, ahubwo ndanareba nkavuga ngo
uyu munsi bwo nshobora kubona umuhanuzi, ese yahanura nabivuga yabivuga nkuko wabivuga nkuko nabivuga, ahubwo ndaza gukurikizaho kureba nimba bya bintu uko yabivuze biza kuba impamo, none nkabasha kwemeza yuko ubuhanuzi bukibaho. Alhaji Sege, ibyo nyakubahwa Apotre Mutabazi avuga mwabiteze amatwi, ikibazo ni cya kindi. Ese umuntu nkanjye nkawe n'undi ashobora kuvugana n'Imana koko ikamuha ubutumwa tuvanyemo intumwa n'abantu? Okay, njyewe mukanya namaze kuvuga nkurikiza cyane ibintu byanditse, singenda mu bitekerezo by'umuntu. Ndibuka igihe yavuze cya Mose, nyuma ya Mose byagenze gute, ariko ikibazo wabajije kuri njye uko numvise, uramubajije igihe turimo no muri personalite ye kuba apotre, kuba inuma, kuko kundi yasobanuriye apotre c'est un prophète, donc ni inuma y'Imana ku bantu. Rero reka nje nakoresha imirongo, umva uburyo abanyisraeli byari kiganiro na Mose. Mose akakora iki? Akagenda kubaza Imana, kubera bari abantu bagome, ntabwo bashakaga kumva, bafite imana zabo ziri hariya. Ariko Mose we yabazanye imana itagaragara mu maso y'abantu. Aravuga ariko Mose bite byawe? Mose arazamuka ku musozi wa Sinayi, kwa kundi yavuze kuganira n'Imana. Umva uburyo Imana yasubije Imana, anyuma nizane kuri Yesu, anyuma nyereke kuri Paulo uwo yavuze. Na kibazo kiri hano ntabwo ari kuganira na marayika, ariko kibazo wabajije ni ukuganira nande n'Imana. Nitukavanga ibintu, soma Kuva 33 umurongo wa 18. Kuva 33. Umva ko Imana yasubije Mose. Mose ati, aramubwira ati, nyereka ubwiza bwawe burabagirana. Ubwiza ni ishusho y'umuntu, hariya niyo bwiza bwacu abantu ihari. Naam. Uwiteka aramubwira ati, Uwiteka aramusubiza ati, ubwanjye nzanyuza kugira neza kwanjye kose imbere yawe. Yego. Nzivugira mu izina imbere yawe. Yego. Ko ndi Uwiteka, kandi nzagirira ubuntu uwo nzagirira ubuntu. Yego. Kandi nzababarira uwo nzababarira. Naam. Kandi ntiwareba mu maso hanjye. Uri kumva ko yasubije Mose? Ni c'est la négativité, no kuhakana. Non. Ntiwareba mu maso hanjye kuko umuntu atandeba mu maso ngo abeho. Voilà. Nta muntu ashobora kurega Imana akomeze kuba. Urumva kisubizo Imana yahaye Mose, ni ukuvuga iki gihe cyacu c'est impossible, nibishoboka. Ntiwarebana n'Imana. Nibishoboka. Iyo ni réponse y'Imana. Ariko mwavugana. Tegereza ndiyo ndi kumanuka buhoro buhoro. Turebe sasa kwa Yesu, Yohana 5:35 na karindwi. Umva ubwo Yesu iwe yaje kwikompleta. Yohana 5:37. Inyandiko yaho iragira iti. Yego. Yohana 5:37. Kandi data wantumye. Yego. Nawe yahamije ibyanjye ubwe. Ni Imana yahamije bya Yesu. Mwigeze kumva ijwi rye? Uri kumva Yesu? Ni mwigeze kumva ijwi rye, habe no kubona ishusho ye. Habe no kubona ishusho ye. Kandi ikintu Yesu yavuze kuri twebwe ab'Isilamu, bakundi muvandimwe yavuze, ari ibyo ab'Isilamu bemera, ari ibyo batemera. Ariko bya Yesu navuga, kubera tuzi ko Yesu ni intumwa y'Imana ukomeye, turavuga ko ni ukuri ibyo. Yesu amaze kugenda, Paulo nawe yaje kuhamira ibyo bintu Yesu yavuze. Soma muri Timotheo wa 2:16. Njewe nkoresha inyandiko, sinkoresha ibitekerezo cyangwa histoire. Timotheo wa 2:16. Inyandiko iragira iti, niyo yonyine ifite kudapfa. Icyambere Imana niyo yonyine ifite kudapfa. Iba mu mucyo utegerwa. Uri kumva? Iba mu mucyo itegerwa. Personne ne peut pas s'approcher de Dieu. Nta muntu ashobora kwegera Imana. Naam.
nta muntu wigeze kuyireba uri kumva nta muntu wigeze kuyireba kandi nta wabasha kuyireba na n'ubu ntabasha kuyireba. Ese Alhaji Sege Naam. kuvuga ku kureba Imana twe tuvuga kuvuga Imana turahurira he? ibe ijwi Yesu yabivuze akavuga no kureba na Paulo aravuga no kureba, ariko ikibazo cyaje gute? Ikibazo wabajije gute muvandimwe avugana n'Imana? Niyo natanze njewe explication yanje byatangiye kwa Mose, iramanuka kwa Yesu, ikagerana kwa Paulo. Mu magambo make urahakana ko nta muntu wavugana n'Imana usanzwe? C'est impossible d'après la Bible. Mutabazi aragira icyo abivuga kuri njewe biterwa na Bibiliya akoresheje Bibiliya. Byari kumusaba ko afite impano mfite, sinzi nimba yifite, yo kwigisha Bibiliya. Bibiliya ibintu Yesu yavuze by'umwihariko bigeze bamubaza ngo kuki ibintu uvuga byose bivugira mu migani, umubibyi, ubwami bw'Imana bumeze nk'imbuto bateye mu murima. Arababwira ngo ibyo ni ukugira ngo bariya iby'umuhanuzi Yesaya hano bibasohoreho ngo barabyumva ariko ntabwo babasha kubisobanukirwa. Ngo bariya bo babyumvira mu migani ariko mwebwe mbasha kubasobanurira. Na nyuma yo gusobanura kwe kandi Imana mu rwandiko rw'Abefeso ibice 4 akavuga ngo bamwe abandi bagira kuba abigisha, abandi bagira kuba ababwiriza, abandi bagira kuba abashumba kugira ngo babashe kwigisha ijambo ry'Imana. Bigaragara yuko rero kuba umuntu abasha gusoma amagambo yanditse icyo ni ikintu kimwe, kuba abasha gusobanura icyo asobanura icyo ni ikindi. Twe mu myizera ya Gikristo tukanavuga ngo agomba kuzamo icyo bita umwuka wera. Iyo bidahari, iyo bidakunze, ntago Imana yagahamagaye umuntu cyangwa se ngimufate ngimubwire ngo waye impano yo kuba umwigisha mu gihe byanditse mu rurimi buri wese yasoma akamenya, kuko icyo gihe buri wese yababasha kubyisomera. The important is not what the Bible says but what the Bible means. Ntago ikibazo ari icyo ivuze ahubwo nicyo isobanuye. Bisaba ko umuntu aba afite mwuka wera kandi akaba yabihamagariwe. Byanditse mu rwandiko rw'Abikorinto haravuga ngo ibi ni iby'umwuka cyangwa se byanditswe mu ijambo ry'Imana ni iby'umwuka bisobanuzwa iby'umwuka bindi. Reka rero musomye adusomere mu Gutegeka kwa 2 ibice 34 umurongo waho wa 10 kugera kwa 12 ntago ari harehare. Ndumva ari cyo cyanditse turi gukoreshe, nongere subiza ijambo 34 umurongo wa 10 kugera kuri wa 12. Gutegeka kwa 2:34 umurongo wa 10 kugeza kwa 12. Ndi kugerageza gusubiza ikibazo bangwe ese hari umuntu waba yavugana n'Imana. Yego. Gutegeka kwa 2:34 10 kugera kwa 12. Gutegeka kwa 2. Mu Bisirayeli ntabonetse ukundi umuhanuzi uhwanye na Mose. Uwiteka yamenyaga barebana. Nta wagereranywa nawe kubw'ibimenyetso n'ibitangaza byose Uwiteka yamutumye gukorera mu gihugu cya Egiputa, ngo abigirire kwa Farawo n'abagaragu be bose n'igihugu cye cyose, no kubw'iby'amaboko menshi byose n'ibiteye ubwoba byose Mose yakoreye mu maso y'Abisirayeli bose. Ahangaha ikintu bagaragarazaga ni ukuvuga ko nta muhanuzi wigeze kumera nka Mose. Si ukuvuga ko nta wundi muhanuzi wabayeho, ahubwo bagaragaje ko ari we wenyine wabashe gukora ibitangaza n'ibimenyetso bikomeye mu maso y'Abisirayeli. Abandi bo hari yakoresheje ijambo ariho risaba umwigisha ko yavuze ngo yavuganaga n'Imana barebana, ariko uhise uterurira ijambo ukajya kwemeza abantu ko Mose yarebanye n'Imana, waba abantu ubapfunyikiye, waba ubabeshye. Naho ngaho rero Bibiliya yihariye ko ishobora ngo Imana yamumenyaga barebana, ariko wajya kureba ugasanga arandi aho yasomye umuvandimwe ngo nta muntu wayireba mu maso ngo abure gupfa.
ibyo byose rero ntabwo kimwe kiba kivuguruje ikindi, ahubwo hari ubusobanuro kuba Imana yaramenyaga Mose barebana. Iminsi 40 yamaze ku musozi wa Sinayi yakoraga yiki? Yavuganaga n'Imana. Nta hantu Bibiliya ihakana yuko Mose yavuganaga n'Imana, ariko kurebana by'imbona nkubone, umuntu areba mu shusho y'Imana ho bikabitaba. Umuntu yaravuze ati iri jambo bakoresheje imbona nkubone, kuko hari n'ahandi bakoresheje ijambo bivuga ngo Mose tuvugana imbona nkubone, ati sa iyo bakoresha inyumva nkumve. Donc kuvuga ngo ni nk'uko nge nawe twaba tuvugana, nawe naba ntakureba ariko tukavugana nk'uko umuntu asubirikanya n'undi, bitandukanye n'uko abandi bahanuzi bo bavuganaga n'Imana cyangwa se bumvaga ubutumwa Imana ibahaye. Ibyo byose byo kuvuga ko abahanuzi n'abandi bantu bavuganye n'Imana batari Mose, gusa ko nta wundi muhanuzi nka Mose wigeze uboneka. Nka Mose rero nicyo kintu wenda abantu bashobora kugerageza kumva bisobanuye iki. Abandi bahanuzi yarazaga akavuga ibintu bigasohora. Yesaya akavuga ati Abisirayeli mugiye kuzaba abanyage mu mari imyaka 70 Babuloni, bakagenda bakayimara i Babuloni, ndetse 70 narangiye bahingiza indi 20. Daniel ajya mu bitabo atangiye gusoma aravuga ati Imana yari yavuze ko tumara imyaka 70 none tumaze 90. Nyuma y'iyo 90 bavanwe i Babuloni. Bikagaragaza ko abo ba Yesaya ari abahanuzi, ariko muri bo bose nta wigeze akoreshwa ibitangaza n'ibikomeye ngatandukanye. Ko Mose yo tumutekereza cyangwa tumuvuga ni umugabo Imana yakoresheje icamo inyanja itukura kabiri, amazi aratandukana, abantu bacamo bagera muri 2,000,000 cyangwa se 6,000 ubwo n'ibihumbi 600 tutabayemo abagore n'abana bari bari kumwe n'ingamiya zabo. Iyo imyaka 40 bamaze mu butayu, amazi, umusirikare umwe w'umunyamerika w'umujenerali yaravuze ati buriya nuko abantu mutabitekereza nk'umuntu wayoboyeho abantu benshi, ati iyo turi mu butayu nyoboye abasirikare ibihumbi bingahe, mba nkeneye amazi angana iki kugira ngo mbashe guhaza abo bantu. Avuga ati na Mose rero ndi kumutekereza nk'umuntu wari ufite ibihumbi 600 tutabari z'abagore n'abana, abagerageza kubicukumbura bakavuga ati zishobora kuba zari hagati ya 2,3 niyo yabimwe, ibyo ntago aricyo kibazo. Ahubwo n'uvuga ngo ibitangaza nibyo byatumye abona amazi abaha bari mu butayu, nibyo byatumye babonera ibyo kurya bari mu butayu. Ibyo byose by'ibimenyetso n'ibimenyetso 10 mbere yuko avana Abisirayeli muri Egiputa, byose nta wundi muhanuzi wigeze ahagarara ngo akora ibisa nabyo. Niyo mpamvu bakomeza kumubona nk'umuhanuzi utandukanye n'abandi, ariko ntibirengagize ko n'abandi bahanura. Tuze kuganira tudatinda kandi turasa ku ntego. Icyo nicyo kubera ko tutaza kuturangira tutageze ku cyo dushaka kuganiraho. Ndabona Alhaji Sege afite icyo ashaka kuvuga ku byo mumaje gutambutsa. Okay. Jewe hari ikintu muvandimwe yavuze, imigani. Nibyo koko ari igihe Yesu yaraganiraga mu migani, ari igihe na Yesu ntabwo yaganiraga mu migani. Tubitandukanyirize. Yaravugaga direct. Uziko ari discours direct na indirect. Ariko ari proverbe n'ikintu kitari proverbe. Tuyitandukanyirize. Hano natanze umurongo, ntabwo ari proverbe, ntabwo ari mugani. Yesu yari direct. Hariya imigani Yesu yavuze muri Bibiliya ndayazi. Hano hose yaravugaga migani turayazi. Ariko hano ntabwo yari migani. Wumva urugero Yesu yari direct, ntabwo ari umugani. Ari ahantu Yesu Yohana 17:3 ntabwo ari mugani, ni direct. Tutandukanize hano Yesu yaravuze direct na hano Yesu yaravuze ku mugani. Narangiza gusoma umurongo unatubwire Potre yavuze yuko hari ibindi bisabwa kugira ngo musobanure. Okay, nibyo nanjye namaze kuyandika hano. Soma Yohana 17 ku murongo wa 3. Yego. Haragira hati Yesu yaravuze ati ubu nibwo bugingo buhoraho. Ubu nibo bugingo buhoraho. Ko bakumenya kari wowe Mana y'ukuri yonyine. Uri kumva discours direct. Bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo. Hariya na mugani hari. Tutandukanyirize mugani, igihe umuntu yavuze mugani na hano atavuze umugani. Ara hano muvandimwe yavuze
kugira ngo umenye Bibiliya ugomba gufashwa n'umwuka wera. Umwuka wera niyo igomba kugufasha igufashe kuyisobanura. None se kubera igiteoloji yicaye hariya kugira ngo tegereza kugira ngo idufashe iki iyo teoloji heureusement numvise ko nayo yize teoloji igufashe iki ni teoloji y'umwuka wera cyangwa ni teoloji kugira ngo tumenye Biblia neza njyewe icyo nshaka rero pasteur anyereke umurongo muri Biblia ntabwo ari mu bitekerezo muri Bible aho ivuga kugira ngo usobanukirwe amagambo ya Biblia ugomba kuba ufashwa na mwuka wera. Iyo verse nituyibona njyewe kuri njyewe nzabyemera, sinshaka ibigambo. Niba murongo irahari ame bayisome, niba itahari umva neza kibazo cyane ni wowe uri kutuyobora. Ndashaka umurongo muri Biblia aho ivuga kugira ngo usobanukirwe Biblia nuko we ufite umwuka wera. Iyo murongo niba irahari nzabyemera, niba itahari tukomeze mu topic. Apotre umwanya n'uwawe, umurongo utangiye dukomeze. Umurongo ugaragaza ko umuntu usobanura Bibiliya agombe kuba afite n'umwuka wera. Reka rero mubwire ntabwo ndabaha ibintu by'ibyanditswe byinshi cyane byo kubagora, kuko iyi Bibiliya niwo murimo nkora kuyigisha. Hari n'impamvu nkora umurimo wo kuyigisha, yaba yanditse mu rurimi buri wese yasoma akitahurira bakayigishije. Yabajije ikibazo arabaza ngo kuki hajyaho teolojiya. Yesu ntabwo yasize ashyizeho amashuri ya teolojiya. Nanjye njya kwiga teolojiya namubajije icyo bimaze cyangwa se nimba batarayize batakigisha, kuko ushobora gusanga teolojiya imazeho imyaka itarenze 300 cyangwa se itari myinshi cyane, kandi na mbere yaho barigishaga. Ba Paulo barigishije ntabwo bigize teolojiya. Tuvuze rero ko abagiye kuri aya mashuri ya teolojiya ari bo bonyine bazi kwigisha Bibiliya, ari byo twatwibeshye. Icyakora aya mashuri ya teolojiya akwigisha amateka y'ibya Bibiliya rwose, nubwo njye ntajya nemera ko iyo ngiye ibyo bangisha byose bifata nk'ukuri. Uyu ushobora kuza ukambwira ibintu nabikurikirana nabyanariza ko ni ibintu byaranditswe n'abandi bateolojiya mu gihe cyatambutse, ntago mba ntegetswe kubyemera. Rero turasoma hano urwandiko rw'Abitesalonike igice cya mbere umurongo wa 5. Urwa mbere rw'Abitesalonike, urwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Abitesalonike igice cya mbere umurongo wa 5. Ubwo aho ngaho icyo nagerageje kugaragaza nuko teolojiya ntabwo ari ituma abantu bamenya Imana. Hari abantu benshi baba bafite doktora muri teoloji, agasezeranya umugabo n'undi mugabo ari mu myizerere ya Gikristo, akakumvisha uburyo ngo yize doktora, ariko iyo doktora ye nibyo bamwigishayo nimba ari byo bituma asezeranya umugabo n'undi mugabo. Iyo teoloji ntabwo yatumye amenya Imana, ahubwo yari akeneye kuyimenyeshwa n'umwuka wera. Kuko rero uwo mwuka wera yumvishe ko atamukeneye, akumva ko kugenda akigishwa ibitabo byanditswe n'abascholars mu bushakashatsi bakoze. Nanjye nakandika ikindi. Okay, hari n'icyo nanditse already. Nanditse igitabo cyitwa Les Mystères du Royaume de Dieu, The Mysteries of the Kingdom of God. Icyo gitabo banansaba kukigisha mu ishuri rya teoloji, ni njye wacyanditse, ntabwo ari ibintu ndi guhimba. Ni research nakoze igaragaza ubwami bw'Imana, ndayigaragaza mu bantu baravuga bati iryo somo rikore nka syllabus iri academic ujye uryigisha. Ibyo rero kuba umuntu yafata ibintu yize muri teoloji akaba ari byo ayoboza abantu, aho ngaho ubwo n'igitabo nanditse cyaba kigiye kuyobora abantu, gishobora gufasha kurushaho gusobanukirwa Imana, ariko Imana tuyisobanukirwa mu mwuka. Hano haranditse ngo, cyangwa se wenda yadusomera, nari ngiye kumukorera umurimo mwe. Rwa mbere rw'Abitesalonike igice cya mbere umurongo wa 5. Abatesalonike ba mbere igice cya mbere ku murongo wa 5 byanditswe byo biragira biti: kuko ubutumwa twahawe butabagezeho ari amagambo gusa, ahubwo bwabagezeho bufite n'imbaraga n'umwuka wera no kubemeza mudashidikanya. Namwe ubwanyu muzi ko twameraga muri mwe ku bwanyu, namwe niko mwadukurikije mukurikiza n'umwami wacu. Mumaze kwakirira aho ngaho twarekera aho ngaho ko nashaka iriya 5 igaragaza yuko icyabashaga gutuma ubutumwa babwemera badashidikanyije
ari uko butabageza ari amagambo gusa, ahubwo bwabagiranyeho n'umwuka wera. Hatarimo umwuka wera byaba ari amagambo gusa. Kandi tuzi kugira ngo ntatinda ngo twabyemeranyije, aho Yesu yavuze muri Yohana ibice 16 aravuga ngo nzaboherereza umufasha, uwo mwuka wo kuri naza azababwira n'ibyo ntigeze mbabwira, ngo kandi azabigisha ukuri kose, mu magambo azabasobanurira. Nuvuga ngo rero umwuka wera abasha gutuma ibyo wari busome ntubyumve, cyangwa se wasomye mu gihe cyatambutse ntubyumve, ubasha kubisoma ukabyumva kandi ukabisobanukirwa. Okay, ndumva reka tuzabifatire umwanya uhagije, kuko aka kanya ndabona hari tutagira ku muti ugera ku ndwara. Njyewe na mwanya mfacha wenda igihe cyo gusoma nkunda kuvuga bref, kuvuga ko pasiteri nako apotre avuze ko mu byo yavuze ko teoloji itashingirwaho cyane mu gusobanura Bibiliya. Niko bimeze, kuko utemeranya ishobora kuduha amateka ya Bibiliya, ishobora kutubwira imico yandikiwemo ibya Bibiliya, bityo bikadufasha kumva imvugo yavuzwe muri Bibiliya. Ariko mu gusobanura Bibiliya ntabwo ari ihame. Mbese muri teoloji bakuzana igitabo bakavuga ngo Emmanuel Levina, Thomas Aquinas bavuze ibi ariko barabivuze na Mutabazi mfite ibindi mvuga. Ibyo rero kuba turi kubyigiramo nuko bishobora kuduha amateka dukeneye, nuko bishobora kuduha ubusesenguzi runaka, ariko kuvuga ngo teoloji yaza gusimbura umurimo wa mwuka wera, icyo gihe Yesu yari gusiga ashinze ishuri rya teoloji, aho kugira ngo ababwire ngo mujye Yerusalemu mutegereze ibyasezeranijwe. Okay, Alhaji Seki. Njyewe buri muntu afite uko yarakurikiye amashuri, niyo mpamvu ku mashuri ari wa mbere wa kabiri mpaka wa nyuma. Nuko koko biratandukana ku mashuri, n'amanota iratandukana. Kumva Paulo teoloji nta kintu kifasha kurusha mwuka wera. Njyewe ndumva ni surprise kuri njyewe, ni surprise. Kubera iki? Uyu Paulo wenyine, niba Paulo yaravuze teoloji ikavuga Paulo yaravuze, ese ubu ngubu bakristo ntabwo bakurikira amagambo ya Paulo yavuze? Si barayikurikirana? Teoloji iravuga Yesu yaravuze, ese koko ni abantu bakurikira ibyo Yesu yavuze kubera teoloji yaravuze Yesu yaravuze? Si barayikurikirana bakayishyira no mu bikorwa? Na kubesha kwa teoloji kuhari, no, nitukabeshere. Ariko inyandiko nasabye kugeza n'uyu munota ntabwo yayitanze. Njyewe nasabye umurongo muri Bibiliya. Ese njyewe ndashaka kumenya umwuka wera niyo iyobora ubukristo cyangwa ubukristo iyoborwa na Bibiliya? Ariko niba umwuka wera niyo iyobora ubukristo, bajugunye Bibiliya bayishyire ku ruhande, bayoborwe n'umwuka wera. Kubera Bibiliya izagaragara ko nta kamaro kayo kubera niyo twiga muri teoloji. Rero kumva igitabo nicyo ntabwo ari igitabo kicyo kiyobora. Ariko njyewe ndabizi Kristo uyobora na Bibiliya partout au monde, nuko abantu bazi. Ariko umurongo nasabye nicyo ndi kwishaka shehe, aho muri Bibiliya ivuga kugira ngo usobanukirwe Bibiliya ugomba kuba ufite umwuka wera. Ma phrase est claire, amagambo yanjye ni wazi. Kubera iki? Paulo ni teologi mu mateka ye. Teoloji nicyo kiganiro narakoze. Teoloji irahari. Njyewe narakubwiye, njyewe nize mu faculté de théologie. N'aba bari bapasiteri biga ma école biblique, école pastorale, byose ni théologie bari kwiga, ni théologie. Ariko ma degree kwa kundi yavuze biratandukana, nuko sobanukirwa ku ishuri iratandukana. Igitabo ntabwo ariyo iyobora, numvise igitabo ntabwo ari iyo iyobora abantu.
none se Bibiliya ntabwo iyobora abantu, Korani ntabwo iyobora abantu, irabayobora. kubera iki? Kubera nayo magambo y'Imana. Reference yose ya Yesu tuyisanga muri Korani, tuyisanga muri Bibiliya. Gute ushobora kumbwira ko ntabwo ari igitabo kiyobora Imana? Ariko bitabo by'Imana nibyo biyobora Imana. Tutandukanye igitabo cy'umuntu yiyandikiye mu giti cye, iratandukana n'igitabo Imana yohereje intumwa. Tukore difference. Igitabo wiyandikiye mu giti cye ku bitekerezo byawe, ntabwo bivugwa ngo ni igitabo Imana yohereje intumwa. Tuyitandukanyirize. Ibitabo turi kuvuga hano ni ibitabo Imana yohereje abantu kugira ngo tuyimenye, kugira ngo tumenye ukuri. Ariko njye ndagaruka ku kibazo cyanje, ndashaka umurongo ivuga ngo kugira ngo usobanukwe Bibiliya igomba kuba ufite umwuka wera. Niba ni animation, tumenye ko ni animation, na murongo ifite. Voilà, njye singende kuri. Mweze kuzana igitekerezo cyo gukomeza kuri sujet twari dufite, cyari cyiza, ariko ntabwo mwashatse kugikomeza. Kubera ko impamvu ya mbere, imirongo iraza kuboneka ari myinshi ivuga ko umwuka wera n'umurimo we cyangwa se n'icyamara mu itorero. Icyo gihe tuze no kureba icyo ibyanditswe cyangwa se scriptures ibyanditswe bimara cyangwa se bimaze. Ntabwo kimwe gisimbura ikindi, ariko nanone kuko turi buze kuba tuvuga ari njye nyine uzi umwuka wera, nifuje ko twasimbuka aho hantu tukajya ku cyo twari buganire, atari uko ndi gukweba, kuko umwuka wera ntabwo ari ikintu cyangwa se ntabwo ari ibintu ugenda ugasoma igitabo cya mwuka wera cyanditse hariya. Mwuka wera ni Imana, ni imbaraga, ni ubushobozi bwo kumva ibyo utari usanzwe uri kumva, ni ubushobozi bwo kumva ibyo byanditswe byaturutse mu bitekerezo by'Imana, bikaba byaraje bikagirwa amagambo cyangwa se bikaba amagambo yandikwa. Ariko reka nkwereke, nshobora kwandika inyandiko ari njye wayanditse nkayikoherereza, ukaza kuza iwanjye mu gitondo uti urupapuro narubonye ariko ndagira ngo nsobanurire ko aya magambo nanditse wayabonye, uguje kundebera iki? Hano ndi mu rwandiko rw'Abikorinto ibice byawo 12, urwa mbere rw'Abikorinto ibice 12. Usomere. Ngo kangahe? Nitujya gutangira kuri rimwe wenda byaba birebire mu gusoma, ariko dushobora kumanuka tukajya kuri 4 kugira ngo tumanuke wenda tugere hasi, bigaragara ngo umwuka wera uburyo afasha mu itorero kugira ngo babashe gusobanukirwa ibyanditswe byera. Kuko we yabasha kugaragaza yuko dufite Bibiliya hariya nta mwuka wera, abakristo babasha kugenda bakiga teoloji bakamenya Imana. Ariko kuko ari wo murongo yasabaga, nkaba nafite myinshi, ndaza gusoreza kuri uyu nguyu. Nadusomere urwa mbere rw'Abakorinto ba mbere umurongo ibice 12 umurongo wa 4. Umurongo wa 4 haragira hati, icyakora hariho impano z'uburyo bwinshi, ariko umwuka ni umwe, kandi hariho uburyo bwinshi bwo kugabura iby'Imana, ariko umwami ni umwe, hariho uburyo bwinshi bwo gukora, ariko Imana ikorera byose muri bose ni imwe. Umuntu wese agahabwa ikimwerekanaho umwuka kugira ngo bose bafashwe. Umwe aheshwa ijambo ry'ubwenge n'umwuka, undi agaheshwa n'uwo mwuka ijambo ryo kumenya, undi agaheshwa n'uwo mwuka kwizera, undi agaheshwa n'uwo mwuka impano yo gukiza indwara, undi agahabwa gukora ibitangaza, undi agahabwa guhanura, guhabwa kurobanura imyuka, undi agahabwa kuvuga indimi nyinshi, undi agahabwa gusobanura indimi. Ariko ibyo byose uwo mwuka umwe niwe ubikorera muri bo, agabira umuntu wese uko ashaka. Ibi tumaze gusoma, ikintu cya mbere birabanza bikagaragaza ko umuntu waba yemera Bibiliya atayemera imirongo imwe n'imwe, hagaragaramo ko guhanura na nyuma ya Yesu yasize abigishwa be n'abamwizera bahanura. Kuko uwo mwuka kuba mwemera, kuba mufite, bamwe abaha guhanura,
abandi akabaha gukora ibitangaza, abandi akabaha kuvuga indimi, abandi akabaha kuzisobanura, abandi akabaha kurobanura imyuka. Hariya hejuru ariko yigeze anavuga ngo hari uhabwa ijambo ry'ubwenge, undi agahabwa ijambo ryo kumenya. Nuvuga ngo ibyanditswe muri Bibiliya utahawe impano yo kubimenya no kubisobanura, ushobora kugenda ukagerageza, ushobora kugenda ukiga teoloji, ariko abazi umurimo wa Mwuka Wera babasha gutandukanya ibyo urimo usobanura n'ubumenyi nyakuri bw'umwuka yemeza ko ari ugukuri ku Mana. Ibyo rero kuko ndavuga ku Mwuka Wera, nawe ameze nk'uri kwisangiza ikiganiro, niyo mpamvu navuze ngo twimuke tujye kuri cya kiganiro twagendereye, atari uko nanze ko tunoza ku kijyanye na Mwuka Wera, ariko ubukristo butarimo Mwuka Wera, iyo deba yakorwa n'undi utari mutabazi, kuko hari abandi bakristo nabo bemerera muvanga inyuguti gutya na gutya. Wababwira ibi byanditse ahangaha, wenda bamwe bati ni iby'icyo gihe cya Pawulo, nyuma y'icyo gihe cya Pawulo ibyo bintu ntabwo tubifite cyangwa se ntabwo tubigenderamo, ariko njye Bibiliya yose nyemera mu mwuzuro wayo. Nubwo ntavuga ngo iyo ufashe akarongo kamwe ahantu, kuko wenda hari ahanditse ngo Yesu yarababwiye ngo ntabwo mwigeze kumumenya, ntimwigeze no kumwumva, ngo ibyo bivuze yuko Imana itigeze ivugana n'abantu ngo bayumve. Oya, ahubwo kuko iyo ivuze ngo umwuka habamwe guhanura, nta na rimwe umuntu ashobora kuvuga ko ahanura atumva ijwi ry'Imana ngo abwire abantu icyo Imana imubwiye. Icyo gihe ntibyakitwa guhanura, byakitwa ibindi, ariko ntibyakitwa guhanura. Noneho ikindi, ririya jambo Yesu arivuga yari ari kuribwira abandi. Iyo turimo dusobanura twinterpreta Bibiliya, dufata amagambo tukareba yabwirwaga bande, original auditors, ni bande yabwiraga ari amagambo. Ese yaba yababwiraga hagamijwe iki? Tukareba context yababwiyemo. Nimba rero ari amagambo yavuze ati nta muntu wigeze yumva n'ijwi rye, twibuka yuko muri kiriya gihe Yesu aza hari hamaze imyaka 400 Imana yaracecetse. Hari hamaze imyaka 400 Imana idahagurutse umuhanuzi ngo avuge mu izina ryayo. Abantu bamwe bari kuvuga bati yaradutaye, abandi bari kuvuga ngo ibi nibi. Kuba rero yaza akabwira abantu ngo mwebwe muri kunyumva, hari cyo twita logos na lema. Logos ni ijambo riba ari ukuri mu gihe ryavugiwe mu gihe cya Mose, mu gihe cya Yesu se, n'uyu munsi rikaba rikiri ukuri. Nimba wenda Petero avuze ati Imana ntirobanura ku butoni, ibyo n'uyu munsi ntirobanura ku butoni, ko niko iteye. Ariko niba ijambo rivuze ngo uyu munsi ndarema ikintu gishya, iri ni ijambo ni rema ryabwiraga abantu b'icyo gihe bonyine. Uyu munsi wavuga yuko irivugiye abantu b'uyu munsi yabasa n'ubabeshye. Baba bitije ibintu yabwiye abo ku gihe cya Yesaya mu myaka 1000 mbere ya Yesu, bakabigira iby'uyu munsi cyangwa se bakabigira iby'ejo, kandi atari kwemeza. Rero nicyo nayo ndi kugerageza kugaragaza yuko Bibiliya irimo byinshi, irimo imirongo myinshi. Twibuka yuko Bibiliya ni igitabo cyanditswe n'abantu benshi batandukanye. Yandikwa Bibiliya mu gihe cy'imyaka 1600. Bitandukanye rero n'igitabo ushobora gusanga cyanditswe n'umuntu umwe, cyanditswe mu gihe cy'imyaka 10 cyangwa 20, kuko ni ibintu byegerejwe. Ariko kugira ngo abantu 50, 60, 36 byanditswe n'abantu batandukanye mu bihe bitandukanye, mu duce dutandukanye geographically, babashe kuvuga ibintu kandi bifite ubusobanuro bujya ku murongo umwe n'umujyi umwe. Icyo gihe atari hari uburyo bwa internet. Bibaye uyu munsi wavuga ngo nagerageje kugugoringa ndeba ibyo kanaka yanditse, Yesaya gugoringa ibyo Mose, ariko ni ibigaragaza yuko bose Bibiliya bivuga muri Petero ngo babyanditse bashorewe n'umwuka w'Imana. Ari n'ababyanditse ubwabo bashorewe n'umwuka w'Imana kugira babyandike, cyangwa se bayishorewe n'umwuka w'Imana barabyandika. None niyo mpamvu tubyakira tukabyemera nk'ijambo ry'Imana. Ariko nanone tugomba kwemera yuko no kubisobanura tugomba gushorerwa na wa mwuka wari uri mu babyanditse. Mu Bakorino hari ijambo rivuga ngo ninde muntu wamenye ibyo undi muntu atekereza kiretse umwuka wawe ndamurimo, ngo n'iby'umwuka niko bimeze. Nuvuga ngo niba Pawulo yanditse mu Rwabikorino hano turi gusoma, kugira ngo mbashe gusobanukirwa ibyo Pawulo yanditse, binsaba yuko umwuka wari uri muri Pawulo yandika ibi ngibi buri muri ngewe. Iyo bitarimo
soma amagambo nkuko n'uyu yayasoma n'uriya akayasoma, icyo gihe sindeba ko bamwe yabagira bigisha kandi bose bafite ubushobozi bungana bwo kudekripta message muri Bibiliya. Alhaji Segeri, Naam. tuganire noneho tugana ku mwanzuro w'interuro twateruye. Jewe kuvuga ara kantu ndashaka gusubiza ku murongo. Yego. Pasteur areke gufata ko twanga umwuka wera. Yego. Oya, twebwe abisilamu umwuka wera turayize turayemera, ariko ikibazo kirahari gusa uburyo bo bakoresha umwuka wera, uko bizera umwuka wera ntabwo ari uko twebwe twizera umwuka wera, biranyurana. Urugero ndaguhaye, tugende kwa Yesu wenyine, niwe nzira y'ukuri n'ubugingo. Yaragiye akatanga promesse ku bigishwa be, nzabohereza umwuka wera. Precision. Rero turebe umwuka wera igihe yaje byagenze gute n'umwuka wera ubu ngubu iri gukora, ese biragendana? Ibyakozwe n'intumwa 2 umurongo wa mbere, umva buryo umwuka wera yaje kubigisha wa Yesu, nta muntu yasobanuraga. No, ese ningi tufite bimeze neza. Aha, soma. Byakozwe n'intumwa 2 ku murongo wa mbere haragira ati, umunsi wa Pentekote usohoye, bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima. Okay. Nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga, uhuha cyane ukwira inzu bari bicayemo. Sawa. Haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro. Ururimi rushya ku muntu wese wo muri bo. Bose buzuzwa umwuka wera, batangira kuvuga indimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga. Uri kumva? Komeza. Muri Yerusalemu habaga abayuda b'abaturage b'abanyadini. Sawa. Bari baturutse mu mahanga yose ari munsi y'ijuru. Uwo muriri ubaye abantu benshi baraterana. Yego. Batangazwa nuko umuntu wese yumvise ba bandi bavuga ururimi rw'iwabo. Barumirwa bose batangara bati, mbese aba bose bavuga si abanyagalilaya? Yego. None se niki gitumye twese tubumva bavuga indimi z'iwacu za kavukire? Aha. Kandi turi abapatiri n'abamedi n'abanyeramu n'abatuye Mesopotamiya ni Yudaya ni Karupokiya ni Ponto no muri Aziya ni Farugiya ni Pamifisayo no muri Egiputa no mu gihugu cy'Ilibiya gihereranye n'Ukureni, n'Abaroma n'abashyitsi b'Abayuda n'abakomeza idini yabo, kandi n'ab'Ikirete n'Abarabu. Uri kumva? Buri muntu yumvaga mu rurimi iwe, nta muntu wo gusobanura. Iyo niyo mwuka original Yesu yereje. Ariko bigeze hano iwacu sasa, oya banza uvuge ko bigeze mu rugwe bikoreye no. Tegereza muvana jewe giye kuvuga nago ndi kukwinjiramo. Naha nga Paul yavuze ko hari abahabwa indimi abandi bakazisobanura. Abandi bakazisobanura. Ndagira ngo nawo hanyure ugaruka iwacu. Komeza. Kona rete alo. Jewe sinkore ibintu nibyo. Tubihagarike. Oya haje komeza nta kibazo. Kubera igihe ari kuvuga jewe nago ndi kuvuga. Oya komeza haje. Ntago yongera. Ntago yongera. None se nago watanze conseil. Nabivuze. Si turi abantu bakuru, papa w'abana bane, conseil tufashiki. Ntiyongere rwose. Ntago ndi bubyongere. Quelle pression. Urumva ibyo bya Yesu jewe ndabyemera n'umuyisilamu. Impamvu kubera iki bya Yesu byagenze gutya bya Paulo bikaza contraire. Bya Paulo bikaza contraire neyi ya Yesu. Unsomere muri Abaroma 7:14. Ako ntongere kurakara. Ariko nari murengereye nari jewe ndarespekta nari mukoreye ikintu kitari cyo, ariko niba umuntu ari binjirira ndashaka kubona ko ari ikintu wambonemo wenda uri supérieur, or personne n'est supérieur de l'autre. Mu bwami bw'Imana birimo. Abaroma 7:14. Ibyo ni byawe byanditswe, umurongo nagusabye nago wayitanze. Abaroma 7:14. Ibyanditswe byaho biragira biti, tuzi yuko amategeko uwo ni Paulo, umwumve Paulo sasa. Tuzi yuko amategeko ari ay'umwuka. Voilà.
ariko njyewe ni uwa kamere. uri kumva Paulo ntabwo ari w'umwuka ni uwa kamere. komeza wumve. ndetse naguriwe gutegekwa n'ibyaha. Voilà. sinzi ibyo nkora. sinzi ibyo nkora. kuko ibyo nshaka atari ibyo nkora. Voilà. ahubwo ibyo nanga akaba ari ibyo nkora. Voilà. komeza. ariko ubwo nkora ibyo ndashaka nemera ko amategeko ari meza kabisa. nuko rero noneho sinjuba nkibikora ahubwo n'icyaha kimbamo. niyo mpamvu twebwe abisilamu kugira ngo tukurikire ibintu bya Paulo 100% ari ahantu tusanga bigongana na bya Yesu. icyo gihe twebwe tukurikira bya Yesu. niwe nzira y'ukuri n'ubugingo. gute njyewe nikurikire bya Paulo nireke bya Yesu? ari nyandiko nyinshi bya Paulo igaragaza ari munyakavuyo. urebe Bakorinto wa 2:11-16 wumva ko Paulo wenyine yivugiye. Abakorinto ba 2:11-16 naam ibyanditswe byaho biragira biti Abakorinto ba 2:11-16 Paulo aravuga ati kandi ndavuga nti ntihakagira untekereza ko ndi umupfu. sawa. ariko rero niba muntekereza mutyo munyemere nk'umupfu kugira ngo nanjye mbone uko niratagaho ibyo ngiye kuvuga. ibyo ngiye kuvuga simbivuga nk'aho ari ijambo ry'umwami wacu. uri kumva? ahubwo ndabivuga nk'ubwirizwa n'ubupfu. Voilà. uwo ni Paulo discours direct. niringiye ko mfite impamvu yo kwirata. Voilà. komeza. niringiye ko mfite impamvu yo kwirata. ubwo benshi birata iby'umubiri. yego. nanjye ndabyirata. Paulo nawe arimo. komeza. mwishimira kwihanganira abapfu kuko ubwanyu muri abanyabwenge. sawa. murihangana iyo umuntu abahinduye imbata. iyo abamize, iyo abafashe, iyo yishyize hejuru akabakubita inshyi, ibyerekeye ibyo bigawa ni koko twabigizemo intege nke. komeza. nyamara icyundi wese ahangara gukora yego ibi mbivuze nk'umupfu. komeza. nanjye nagihangara. komeza. mbese abo saba Heburayo yego nanjye suko saba Isirayeli yego nanjye suko komeza. urubyaro rwa Aburahamu nanjye suko saba abakozi ba Kristo bagaburibye noneho ndavuga nk'umusazi. Voilà. hariya nta mugani ihari ni Paulo yivugiye. niyo mpamvu twebwe abisilamu histoire ya Paulo niba ari umwanya izaboneka tuze tuganire bya Paulo nyayo. Paulo tumuganire Paulo n'ubutumwa bwe uko yaje nk'uko yari bandi akapinga Yesu akica abakozi b'Imana kugezaho kandi magambo yavuze amaze kuba mukozi w'Imana. niyo yavuze ntabwo ari igihe aracyari bandi. no ntabwo ari passé ni présent ari deja yabaye umukozi w'Imana. niyo mpamvu n'ibintu byinjiye hano. rero arakantu mu kurangiza njyewe pastor aravuga abantu banditse Bibiliya banditse mu mbaraga z'umuka wera niyo yabayoboraga. ibyo nanje sishobora kubyemera. kubera iki? mu magambo Paulo yavuze umuka uburyo ifasha ntago yavuze by'ibitabo. no ntago yavuze kugira Bibiliya ntago wayivuze hariya cyangwa Taurati ntago yavuze cyangwa Injili ntago yavuze kubera ari ibitabo bine Imana yoreje. ari Taurati, ari Injili, ari Zaburi, ari na Korani. mu ibyo byose bitabo na hantu Paulo yavuze umuka wera ifasha kumenya Bibiliya cyangwa kumenya Taurati. no Paulo ntago yayivuze. muri Luka igice cya mbere Luka igice cya mbere uko bandika ku murongo wa mbere. yego uko Bibiliya yanditse. nta muka wera ihari hariya mu kwandika Bibiliya. uko Bibiliya yanditswe. abantu benshi bagerageje kuringaniza igitekerezo cy'imvaho. Voilà. n'iki byemewe natwe rwose. Voilà. nkuko twabibwiwe n'abahereye imbere bigitangira babyibonera ubwabo. Voilà. kandi bakaba ari abigisha b'ijambo ry'Imana. nuko nanjye maze gukurikiranya byose neza mpereye ku bya mbere. nabonye ko ari byiza kubikwandikira ko bikurikirana. wowe Teofili mwiza rwose. hariya ari muka wera
nta mwuka wera ihari kuyobora abantu kwandika bibiliya bwana. Niyo mpamvu tuba abisilamu nasabaga wenda hari igihe tuzabona umwanya yo kumuganira Paulo, tumumenye Paulo, kubera Paulo kuri twebwe uko twaramumenye niwe yarazanye confusion mu bakristo. Ari ahantu Paulo aravuga ko Yesu ni Imana, ari ahantu Paulo akavuga ko Yesu ntabwo ari Imana, ni umuhuza w'abantu ni n'Imana. Ukasanga uyu muntu gute ari kwivanga wenyine mu mutwe mu magambo y'Imana, na blague ihari. Niba Yesu ni Imana, avuga ni Imana. Ntukagere hano mu Rwanda uvuge Yesu ni Imana, ugeze muri Congo ukavuga Yesu ntabwo ari Imana. Ça c'est du blague au nom de Dieu, ni blague itashobora kwemerwa. Niyo mpamvu tuganire ibintu bifatika. Urumva ama confusion ya Paulo deja. Niyo mpamvu twebwe uburyo Paulo we yasobanuye mwuka wera, twebwe tusobanura uko Yesu yabivuze, kubera na definition y'umwuka wera Yesu yatanze ntabwo ari ibyo Paulo yatanze. Iri muri Yohana 6:63. Umva definition ya Yesu y'umwuka wera. Yohana 6:63. Inyandiko iragira iti, Yohana 6:63, ibyanditswe biragira biti, Yohana 6. umwuka ni utanga ubugingo, Yego, umubiri ntacyo umaze. ntacyo umaze. Amagambo mbabwiye, Yesu aravuga amagambo mbabwiye niyo mwuka kandi niyo bugingo. Urumva definition ya mwuka ya Yesu. Tukurikire bya Yesu cyangwa tukurikire bya Paulo? Tukurikire bya Yesu. Voilà. Okay. Nkurikije amagambo Alhaji Sega amajije kutubwira yifashishije iriya mirongo itandukanye, arasenya 100% ko umuntu usanzwe ushobora kwakira umwuka uturutse ku Mana. Nimba numvishe neza, mwebwe ubwo aracyafite icyo kuvuga? Uyu muvandimwe umubajije iby'umwuka wera nk'uko amaze ibya korowani, ariko nanone ku rundi ruhande arimo agerageza kuganiriza abasilamu, agomba kubereka akabisobanukiwe kandi sinarwana. Ariko nanone nagira icyo mvuga, iteka ngira approche philosophique mu gutekereza kwanjye, ariko ibyo ntibinabujijwe ku muntu w'Imana. Imana niyo yatanze impano y'ubwenge n'ubwonko n'uburyo bukora. Hari umuntu uri kudukurikira ukunda gusesengura, hari ikintu ahita yibaza, ni gute ushobora gukoresha ibyanditse mu Baroma kugira ngo wemeze ukuri kw'ibyo ugiye kuvuga? Mu kanya urwo rwandiko rwanditswe na Paulo, mu kanya ukajya mu gitabo kimwe cyangwa se mu kindi nanone cyangwa se mu rundi rwandiko Paulo yanditse, yavuze ko atigeze avuga iby'ibitabo umwuka wera avuga, yandikaga inzandiko n'ubundi wenda ashobora kuba atanatekereza ko bizakorwa mu gitabo cyitwa Bibiliya, cyangwa se ko bizahuzwa n'ibyo muri Torah n'ibindi bitandukanye. Ahandi yasomye avuga ko Luka yavuze ngo nayegeranyije ibintu, hari inyandiko zo muri Bibiliya ziba ari ubuhanuzi, hakaba inyandiko z'amateka, history. Iyo ari amateka ni ukuvuga amateka, ni ugusubiramo ibintu kuko ayo mateka uyafite. Ntabwo icyo gihe ukenera mwuka wera kugira ngo aguhe amateka. Nimfata ibijyanye n'ubutumwa bwiza buriya Matayo, Mariko, Luka n'ibyakozwe n'intumwa, ni ibitabo by'amateka, nk'ukuntu navuga ngo ngiye kwandika ibyabereye i Kigali kuva kuri iyi tariki kugera kuri iyi, ku muntu bita uyu n'uyu, ibyabashije kuba icyo gihe. Ayo mateka rero niyo yavuze ko yegeranyije abantu kugira ngo bayahuzahuze, babashe kuyandikira abantu. Ariko biraza gutandukana. Paulo avuga hano ku by'umwuka wera, avuga ku by'impano z'umwuka wera, ngo umwuka bamwe ko abahanuzi, akavuga ko bamwe abaha kugira indimi no kuzisobanura. Aha ntago wavuga ko nanone yari guhuzahuza amateka, ni ibintu yari arimo ahabwa n'umwuka w'Imana. Nanone ariko nkuko natangiye mbivuga, ntago wakora ikiganiro nk'iki ngiki wenda mvuge ngo ndaza ibyo ndavuga agomba kubyemera. Ndavuga ibyanjye nawe akavuga ibye, dushobora no gusoza tutageza aho wenda duhurira ku ngingo imwe. Ibyo
biba byiza iyo buri wese abashe kubyakira muri we ahubwe. Rero nkavuga ngo ku kintu kimeze gutyo niyo mpamvu nakunze kubwira ngo rimwe na rimwe birangora iyo umuntu ampaye umurongo wo muri Bibiliya akampundi wo muri Bibiliya, ariko nkaba hari undi buzane wo muri Bibiliya ntawemere cyangwa se akagaragaza uburyo utameze neza. Nakunze oya urumva nyine hari imirongo anyeretse kwa Paulo, oya uburyo yinyeretse yanyerekaga yuko iyo mirongo muri ntuza muri mu bintu bijyanye n'uburyo abantu bayoboramo cyangwa se babasha kwemeza ibitekerezo byabo. Nshobora kuvuga ibitekerezo umuntu akumva yuko ari byo kandi bishobora wenda kutatuma we, kuko wenda ari kuri partiri adverse cyangwa se igomba guhangana nanjye. Ubu ibi ndi kuvuga ndi gutekereza mu miyoborere y'ibihugu. Icyo gihe adashoboye gushyira hasi ibyo navuze, yataka nje nka persona. Iyo adashoboye guhakana ibyo navuze ko atari ukuri, ashobora kugaragaza ko nibyo nko muri karitsiye. Ikintu abagamije abantu bazi icyo bita politike, ahita abona ko ibyo uriya muntu yavuze byo ntabwo ushobora kubidemantisa cyangwa se kubigaragaza nk'itari ukuri, ahubwo ugiye kujya kuri persona. Bituma rero wenda iyo haza kuba no yicaye undi muntu utari Mutabazi akagaragaza Paulo nkaho adafite authority cyangwa se ibyo yavuze bitari ukuri, uwo muntu ahita yibaza se Bibiliya yose urayihakanye cyangwa isezerano rishya byose urayihakanye, akavuga atoya ndasigarana ibya Yesu. Ariko noneho mu bintu wakoresheje ugaragaza ukuri kwawe byo muri Bibiliya, ntabwo ukoresha ibyo mu nzandiko gusa bivuga ibya Yesu, wanageze mu ntabwo ukoresha iby'ubutumwa bwiza, injiri nk'uko yabivuze, nimba ururimi rw'Igiswahili n'ubashe kurumenya, cyangwa se nimba injiri bivuga evangile yabashe kugira mu nzandiko. Ngira rero iyo umuntu akoresheje mu nzandiko, mbasha kumva yuko yemera ibyanditswe mu nzandiko cyangwa se yemera ko nabyo ababyanditse bari bahumekewe n'Imana. Icyo gihe nanone ntabwo mba ndi kubikora gutyo nk'uhangana, kuko nanone anyeretse ati iki gitabo sinemeranya nacyo, nirinda kugikoresha kugira ngo turebe ko dushobora kuganira mu ruhande rw'ibyo yemera cyangwa se abashaka gushyikira ibyo ngibyo, tukabikora muri ubwo buryo. Rero kuri iki ngiki haba navuga ngo Paulo kuri twebwe abakristo tumufata nk'intumwa y'Imana, kandi yari intumwa y'Imana kuko Yesu yatoranyije 12 umwe aza kumugambanira ndetse arimanika, bakora ubufindo kuko bataragaha umwuka wera, bashyira witwa Matiyasi. Umwuka w'Imana waramwanga, ahubwo we atoranya Paulo abasha kuba intumwa, ndetse abantu batangira no kubipinga, baravuga bati kabandi b'intumwa bagendanye na Yesu, bamubonye, baganiriye nawe, amagambo yavuze bari bahari bahiyicariye, uyu utarigeze ndetse ahubwo warenganyaga abavuga Yesu, uyu waraza avuga ate kari intumwa, wenda ku buryo babitekerezaga. Ariko nanone nkavuga ngo Bibiliya igaragaza ni ahantu henshi. Iyo rero turi gukora ibiganiro nk'ibi ngibi, uwumva we aba afite ko ari bubumva ibintu n'uburyo ari buze kubiyungurura, bitagombeka ategereza kubona uze kwemeza undi. Iyo abantu bagiye no muri iyo mitekerereze, birangira babaye nkaho bahanganye ku rwego rundi rukarishye cyane, ariko ndashima Imana ko bitagenze gutyo. Havuga rero ngo hari igitekerezo kigeze kiza kigaragaza ko nta waba umuhanuzi, kandi hagomba gukoreshwa Bibiliya, ndetse mbazwa umurongo muri Bibiliya ugaragaza wenda ibyo ko Imana yavugana n'abantu. Imirongo kuko aba ari myinshi aho twagiye duca hose, ndetse n'aha ngaha tuze kugera mu rwandiko rwa mbere rw'Abikorino haje kugaragaza ko umwuka wera kuwemera ko abaho abasha gutanga impano, ndetse muri izo mpano ko harimo impano y'ubuhanuzi n'ibindi n'ibitangaza n'ibindi. Bahawe indimi, bavuze indimi z'abantu basanzwe bazi, ariko uyu munsi uvuga indimi wenda akavuga amagambo abantu batumva, i Burundi batumva, Kongo batumva, Namibia batumva, mbese ugasanga nta n'igihugu cyo mwese kibizi.
ariko nanone Pawulo yigeze avuga ku by'ibyo, aravuga ngo naho navuga indimi nk'iz'abantu n'iz'abamarayika. Ubwo yavugaga ngo naho navuga indimi nk'iz'abantu n'iz'abamarayika, bivuze ko umwuka ashobora kuvuga ururimi rukoreshwa mu isi. Nk'uko umunsi Imana yandikaga ku rukuta, yaranditse ngo meni utekeru farisini rwaro rwa Arameya. Abasoma igitabo cya Daniyeli. Ibyo ngibyo yari yanditse ururimi rw'u Arameya rushobora gusomwa. Birimo, arabizi ko birimo. Noneho ariko nanone yavuzemo n'icyo guhabwa indimi zitari z'abantu. Rimwe na rimwe rero umuntu abasha guhabwa kuvuga mu ndimi z'abantu, cyangwa se nk'uko ku munsi wa Pentekote bahawe indimi z'abantu, ariko nanone nyuma yaho Imana yagiye itanga n'izindi ndimi Pawulo akabivugaho. Kubera ko rero hajemo byinshi bikubitariya bikagaruka hariya, ndumva igitekerezo nsoreje hari icyo. Hari akantu avuze, hari ibintu mujya muvuga, ariko reka dusomere twumve. Dusomere Daniel. Ni Daniel hehe? Daniel ibice 5:25. Aho Imana yanditse ku rukuta amagambo yaramaje kuvuga muri Daniel kangahe? Daniel 5:25. Inyandiko yaho iragira iti kandi byanditswe nibyo ibi mene tekeri ufarisini, kandi bisobanurwa bitya mene bisobanurwa ngo Imana ibaze imyaka umaze ku ngoma. Imana ibaze imyaka umaze ku ngoma, iyishyiraho iherezo. Tekeri bisobanurwa ngo wapimwe mu bipimo, ugaragara ko udashyitse. Kandi peresi bisobanurwa ngo umwami ubwami bwawe buragabwe, buhawe abamedi n'abaperisi. Hari icyo nagereza kumvikanisha nuko Imana irandika, iravuga, yarabikoze mu gihe cyatambutse, kandi n'uyu munsi iravuga, ibasha kuduha kuvuga indimi z'abantu. Ni izo ngizo nyine Rwarameya, Rugiriki n'izindi. Uyu munsi mvuze Ikigiriki ntabwo ari uko naba mpawe kuvuga ururimi kuri Ikigiriki nkiziho, ntabwo nkizi cyose ariko ndakiziho, ariko mbasha no guhabwa izindi ndimi. Ibyo ni ibintu niboneye n'amaso yanjye, ntabwo ari ibintu mvuga ngo byabaye kera, ariko njye Imana ubwo yandika ku rukuta yanditse mu Kinyarwanda. Ubwo rero Imana iyo umuntu ari kwitekerereza mu bintu bigira ngo byabaye mu gihe cyatambutse, Imana ukuntu ikora ibintu yakoze mu gihe cyatambutse, n'uyu munsi turacyari abantu bayo, ibiki bikora, ibasha kuba hari ibyo yakoze tugenderaho by'igihe cyatambutse, ariko ntago yadusiga ngo tukomeze kugendera ku by'igihe cyatambutse nk'aho twe tutari abantu bayo, cyangwa se ngo tube turabanititaho. Imana yakomeje kuvugana n'abantu bayo, ibohereza abandi abahanuzi, ndetse na Yesu ko yavuze ko ibyo Yesu yavuze byemera, yavuze ngo mwakomeje kwica abahanuzi babatumweho. Bigaragara yuko iyo yaba umuhanuzi wabaye hari Mose gusa, ari kuvuga ngo mwishe umuhanuzi wabatumweho, uretse ko batanamwishe. Mose ntabwo yishwe. Rero nimba Yesu yaravuze ko hishwe abahanuzi, ni ukuvuga ko abahanuzi babayeho mu isezerano rya kera kugera Yesu aza bari benshi. Ubwo rero ni ibintu biba bigaragara yuko hari byinshi kandi byo mu Mana. Gusa Imana ntabwo ari iyo tubona mu nyuguti gusa dusoma inyandiko. N'uyu munsi Imana iracyari yayindi, uko yari irejo n'uyu munsi nikizaho iteka ryose. Ibitangaza byarakozwe ku bwa Mose, ibitangazo birakorwa ku bwa Yesu, ibitangaza ku bwa Pawulo birakorwa, n'uyu munsi ibitangaza by'Imana biracyakoreka, bikoreye mu bantu b'Imana ababihawe kandi babitore kugira ngo babikore. Okay, ndumva Alhaji Sege yakora commentaire tukagana ku musozo w'iyi. Umuvandimwe ashobora gukomanta. Uriya aradusomera gusa. Wowe yo uri mu kiganiro. Sawa. Muvandimwe ngewe birumvikana wazi ko na nyandiko ihari. Cya mbere ivuga ngo kugira ngo umenye Bibiliya biragusaba kuba ufite umwuka wera. Timoteyo wa mbere 2
haravuga ati Timoteyo wa mbere kabiri gatatu urebe iyo ma confusion niyo nagiye kwereka niyo ya nyuma hanyuma turuhuke. Timoteyo wa mbere kabiri gatatu ibyanditswe biti muri Timoteyo wa mbere kabiri gatatu haragira ati ibyo nibyo byiza byemewe imbere y'Imana umukiza wacu. Kumva Paulo, ibyo nibyo byiza byemewe imbere y'Imana umukiza wacu. Ishaka ko abantu bose bakizwa bakamenya ukuri. Okay. Kuko hariho Imana imwe. Uwo ni Paulo. Hari Imana imwe kandi hari umuhuza umwe w'Imana n'abantu. Umuhuza, pacificateur. Nawe n'umuntu. Uwo muhuza n'umuntu ntabwo ari Imana. Ariwe Yesu Kristo. Ariwe Yesu Kristo. Uwo ni Paulo. Hano ntabwo ari kuvuga ngo Paulo yari mu bintu bya kera. Hano ari mukozi w'Imana. Kwa kundi ariko biranangaza tusome muri Tito 2:13 umva uko Paulo yahinduye. Paulo byo yandikiye Timoteyo byo yandikiye Tito muri 2:13 haragira hati dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Uri kumva ko yabihinduye. Sasa tufata urugero, wewe uri professeur uzi kwigisha. Professeur waje mbere y'abanyeshuri uyu munsi uravuga 1 + 1 est égal à 2. Uragenda. Ejo ukagaruka ukigisha 1 + 1 est égal à 3. Nagumva ko uri kushira abanyeshuri ku confusion. Ni ikibazo gikomeye. Rero umuntu nuwo ngo niyo mpamvu ngewe nago nahakanye ibintu byose muri Bibiliya. Wowe Paulo ngo mufata. Njewe mfata Paulo nkuko ari kwivugira, ariko niba yavuze ikintu bigendana na Yesu nzayemera. Niba aravuga ikintu kipingana na Yesu ndakireka. Voilà. Ndumva twasoreza ahangaha bazaza bakora judgment cyangwa se bafite uko bazabibyakira bitewe n'uburyo bakurikiye ikiganiro.